Nza kureho ibyo atetse kuko ndabona byashirira. Hanyuma nze muganirize maze nibaza mwifuza kumenya kuri Mama Salomo. Hari byinshi mwifuza kumumenyaho mubaze. Muraje mushire amatsiko. Ntabwo mwabasha kumva nabuze umuntu umfasha kamena mwihangane ni ukuri gusa mukomeze mugendane nanjye murebe urugendo ngiyemo. Nshimira wowe wakoze subscribe saba nawe utarayikora kuba wayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye bica kuri channel ya TV Show igihe cyose ujye dukurikirana. Ndasuhuza rero abaturarwanda bose abari mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba ndetse no muri mu mujyi wa Kigali. Nsuhuza inshuti zacu z'abaturanyi z'abarundi abo muri Tanzania, Uganda ndetse na Kenya, Afurika yose muri rusange ndabasuhuje. Nsuhuza mu ntara ya diaspora, abadiaspora mbayambo turabakunda cyane kandi turabishimira nukuri muri inshuti z'akadasohoka. Ko muri rero murabona ndahantu ntabwo ari mu misozi ariko ndahantu leta kuri mazi. Umuntu utuye kuri mazi rero sinzi niba mumwibuka. Dore mazi ngiyo, dore ngiyo. Ngiye gusura rero umubyeyi wacu Mama Salomo, inshuti yanjye. Nabizi ko ari inshuti yanjye cyane, yambaye hafi ibihe bigiye bitandukanye. Nanjye hari aho nagiye nyine mugoboka kumva ni inshuti yanjye y'akadasohoka. Umunsi namusuye ntamubwiye, ndavuga ngo kamusure mutunguye kuko nsanzwe musura muteguje. Nitambuye ngo nshyireho na kamera kugira ngo mumperekeze tujyane iwe tumusure. Benshi hari na benshi wenda bafite amatsiko kuri we, ibyo bafitemo amatsiko hari ibyo bari bumenye. Mugendane nanjye rero kuri mazi mbara ntabwo mfata ahanini, harimo abantu ntabwo nshaka kubashyiramo. Twagiye mugendane nanjye hafi yawo. Nari ncanye kamera ndi hafi yawo, ntabwo ari kure kuko ndi inyuma y'igipangu cyaho. Igipangu dore ngiki murakibona, ariko ndavuze nti ntabwo nakijyana muri inshuti ze. Hari ibyo muba mushaka kumenya tugasangize rero ibyo kwa Mama Salomo nimba hadakinze rero nibyo ntazi. Ngize amahirwe nsambo yanakinguye guys mumbe hafi rero murebe ukuntu agiye kumukubita mutunguje kamera. Rero ntabwo yari abimenyereye guys nguriya sinzi nimba muri kumureba. Ok, ngende mugereho. Mama Salomo bite? Wiriwe? Waduhaye? Ubu se ndagusuhuza nti komera. Uri kubitegura ariko nanjye nyine nakererewe. Ndabona utetse. Ndi kubona ari igitoki. Tumwerekanira ibiryo we. Nzabikata. Nzabikata rwose. Ayiva, ndetse. Umwana mbonye na Ayiva, abandi bari he? Oya, fuera con la lista, no, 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 no,
Reka mubwire.
umuntu akeneye kwambara, umuntu akeneye kwisiga, umuntu akeneye gusa neza, umuntu akeneye kwa kuba yaryama ahantu heza cyangwa kuba yakwicara no mu ntebe nk'abandi, ugawagura igitanda ukakiryamaho nk'abandi, ugashyiraho amatelevisiyo. Ariko mu bintu nsengera byose ni byiza pe, ndanabikunda nyine mbibonye nakwishima. Ariko ikintu nsengera cyane inzara iraryama. Inzara ngo niyo ndwara ya mbere yica vuba, ni nayo izahaza. N'izindi ndwara zose zirwaye wariye nta kibazo. Okay, mama Salma rero wihangane ko nagutunguje kamera. Ko nashatse gusangiza ubuzima bwawe inshuti zacu zidukurikira. Benshi baba bibaza kuba hehe. Uranyemeje kabisa. Ibintu ni ubwa mbere bibaye. Navuze reka mperekane n'ushaka kunyica ariko ndaherekana tu. Ntabwo ni nyine byagenda ariko sinanabyanze. Uzi ko twaturukanye kuri kaburimbo nabo. Bande? Abadukurikiye. Mama mukaritse nemo ayibere na cyane yose ariko ni byiza abantu bankunda bazaze kunsura barebe n'ubuzima bwa mama. Ubahaye karibu? Mbahaye karibu pe. Nukuru wabitekereza kumva bitekereje mpamagara se nimero yanjye ntabwo bayibuze ibabwire. Ubundi se ugira ngo umuntu yagushatse yakubura? Oya yibabwira atazitwaza wenda ko ntayo bayibuze. Nimero yanjye ni 07 08 ukagera ahantu hari mazi iri kurebye nawe wagwa nahaberetse hose bahabonye. Ushobora gutsikira gake ugahita widumbura mu kiro iba ari iki data we kahanyura akahagera namwe muzabona inzira njye se ko nabonye abonje imana irebe imbwa ntihumbye ubungubu ugira ngo imana yapfa kundekura. Aha, hari ikintu rero nari nibagiye kukubaza. Aha, Ivan yamwe ngo yige muri top ubwo azajya mu wa mbere. Yabaye wa kangahe yagize amanota angahe? Aha, yabaye wa gatandatu agira amanota 82. Wow, azi n'ubwenge cyane. Imana izagushoboza rwose ubashe kumurihirira ayarangize. Umukurikira se we? Umukurikira ubaye uwa mbere ahubwo. Reka da, amanota angahe? Amanota 95. Efuta abana bazi ubwenge. Abana bawe bazi ubwenge cyane. Bazi ubwenge rwose. Wenda bizakomeza wenda tukazajya kakomeza kakaba ka mbere ntawamenya. Imana niyo nkuru ntizagira. Hari akana duturanye kamukunda. Nako kajya kaba ka mbere kitwa Sandrine. Karamukunda cyane. Nako ahantu kiga nako kaba ka mbere. Iyo gakunda kuza kakamwigisha kaba kataje kumwigishiriza hano kakamutwara iwabo. Ubusa niho yagiye? Aya ubwo ari hano mu baturanyi ari hano hafi. Ariko rwose ako kana sinzi Imana izagaha umugisha kanyigishiriza kandi ikitangaje niwe akunda gusa. Nimba ari uko ari umukobwa mugenzi we simbizi. Kubera ari umukobwa buriya niwe yiyumvamo. Ivan buriya nawe azajyanana n'abahungu. Aba yiruka mu bahungu nawe. Nundi sa Ivan nundi utakinze. Utakinze ugira ngo wamubone. Sinabonye se ku gipangu abayegetse baba badakinze. Abayegetse ariko babaha tansiyo yo kuharenga. Kwa nanjye ntawe nkingure nahageze mpita nsunika. Babaha tansiyo yegetse bagira ngo barakinze buriya ntabwo. Yarebye akabona urugi ruriho ahita agaruka mu rugo. Okay, mama Salma rero
igikindi bari banumye nkubaza nikira numva ari umukunzi waturutse kuvugana nuko nibagiye ibintu byose yanumye kukubaza unekereza wowe gusa yarambwiye ngo musuhuze aragukunda cyane yari umubyeyi mwiza nyine agufatiraho nk'icyitegererezo hari byinshi akwigiraho cyakorana imana imuha umugisha ajya nansengera nyine imana indinde ibibi byose nyine byandendaho ikindi nta mugabo uheruka kunyiruka inyuma imana ishimwe nitesha mutwe nawe rwose ndabaha umurizo abakunzi banjye tuzurere abana bawe n'ubundi jamari nyuma yaho rwose ntawe ndi uragaruka ubundi kumwe n'abana banjye tubonye turya icyo kandi tukanyurwa nacyo mujye mudusengera imana iduhe amafaranga yo kwishyura izi nzu z'abandi tuba turimo twishyura buri kwezi dusengere tubone ibyo kurya naho kwambara bwo iyo umuntu yambitse mu gifu ahasigaye umuntu abanezerewe igifu iyo cyambaye mba numva ntuje gusa no gusa neza nabyo byatubera twabibonye ariko ubu umuntu abanza gusaba ikintu ababaye cyane iyo ndi gusenga dawe uri mu ijoro buriya isengesho nubaha imana ibyo bidutunga by'uyu munsi Amen. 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 Murugo. Amen. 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 Cyane cyane Amen. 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 Gusa ndagerageza nawe ndamubereka kwa hari se nta kibazo rwose arahari iyo mbashije kubona aka kanya ni Saloma na Ivan ariko undi bambwiye ko ari mu nzu y'abaturanyi ese mpamya ko ndi bugende atarasohokamo ndamubereka kuko njyewe buriya nubwo mba nturanye n'abantu ntabwo nyangira akajagari kuko uba wenda nagenda mu nzu y'umuntu ngo ningire mu niboneye oya mba nanga umuntu uzanyinura burya iyo uri umukene urimenya ndishimye rero nshimishwa nuko ntaje ngo nkugure mba nsebye imbere y'abadukurikiye kuko nayo bamwe bamperekeze tuze tugusure hanyuma rero mama Salomo dusoza gira ikintu ubwira abantu badukurikiye abakunzi bawe bagukurikira buri munsi gira ikintu ubabwira ikintu nababwira mbafata nk'abantu nk'abavandimwe harimo abavandimwe abantu baba badukurikiye harimo abavandimwe harimo ababyeyi harimo ababyeyi ababyeyi ariko ababyeyi ndabasuhuje cyane harimo abavandimwe ndabasuhuje cyane harimo n'inshuti sinabivuga gutera njye mbafata nka famiye mbafata nka famiye nyine imana ijye ibampera umugisha nyine mujye mudusengera ubuzima tuba turimo ntabwo buba bworoshye ikindi nafunguye cyane yitwa mama Salomo official nayo mujye ho mume subscribe rwose ndabibasabye ndabinginze mu ntere inkunga ya sabu ubundi mutere komenti sharinge n'abandi mwamuneye inkunga kandi buriya kuzamuka kwanjye nabwo bibagirira inyungu kubera yuko nimba nkunda ukeneye ko ntera n'imbere azamuka ejo iyo cano yazamuka ikarihirira abana ishuri nshobora n'ejo gupfa cyangwa nkagira gute wivuga urupfu se kandi ayivana ubwo ntagiye kuzerera abona ukuntu ahise ajya inyuma ndumva n'umuderangere rero ejo cyangwa ejo bundi yabagirira umumaro wikorera utagwa kandi bagirira umumaro byaba ari ishema rwose kuba dukurikije byaba ari ishema imana ibaha umugisha nimba mugiye kubikora kandi ndabyizeye mugiye kubikora okay mujye rero kuri mama Salomo official mukubita aga subscribe na share na comment mu muzamure
Nshimira rero wowe wadukurikiye wabanye natwe muri iki kiganiro wagendanye natwe muri ya nzira naberetse twagenze itoroshye ndabashimira mbikuye ku mutima mukore subscribe rero tujye tubana mu biganiro bya buri munsi Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi ikomeze kubana namwe Oh, Zambi, oh, Zambi, she put up with some sense of the child, some of the people, what they came with, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with the child, some of the people, she put up with